Ibihe byiza kuri mwe, inshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa, imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere, ndetse n'ivuga ku bantu. Njye ugiye kubacira umugani w'uyu munsi ndi Jean Claude Mbarushimana. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Reka nze mbacire umugani babambuza umugani. Ntuzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarurira, uruvu ruravugiriza, agace karacuranga, nyiramusambi isabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma. Kera habayeho. Icyo tubasaba mwe mukidukurikira aka kanya ni ugukanda subscribe, like na share, ubundi ibiganiro Imbaduko TV ibategurira bikajya bibageraho nta nkomyi. Uyu munsi rero twabateguriye kubacira umugani wa Nyancya na Baba. Habayeho umugabo n'umugore, bakagira abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu akitwa Baba, naho umukobwa akitwa Nyancya. Bukeye uwo mugabo aza gupfa. Hashize iminsi na wa mugore arapfa, abana basigara bonyine. Nyancya na Baba bajya mu ishyamba, bakajya batungwa no gutega utunyoni. Umuhungu ashakira mushiki we akazu mu rutare. Umuhungu akajya ajya guhiga utunyoni, umukobwa agasigara aho. Umuhungu akaza nijoro, yaba atahutse akaririmba ati: "Nyancya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ni akawe nanjye, nishe agaturo ni akawe nanjye, nishe agafundi ni akawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Mushiki we ati: "Baruka rutare, Baba yinjire." Urutare rukabaruka, akazana utunyoni bakarya. Umukobwa yaba afite agafu akarika bakarya. Bwacya mu gitondo, igihe cyo mu bunyoni, musaza we akabaduka akajya guhiga utunyamaswa two kubatunga, akica agafundi, akica udukwavu, akica agakware. Bwakwira agataha, yagera kuri rwa rutare akaririmba ati: "Nyancya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ni akawe nanjye, nishe agakwavu ni akawe nanjye, nishe agafundi ni akawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Nyancya ati: "Baruka rutare, Baba yinjire." Urutare rukabaruka, musaza we akinjira, bagateka bakarya. Bwacya mu gitondo agasubira guhiga. Bukeye haza ikinyamaswa cyitwa Kizimu, cyumviriza ibyo Baba avuga aririmba. Umunsi umwe kigerageza kumwigana. Wa mukobwa ati: "Iryo jwi ko atari irya musaza wanjye?" Aricecekera. Cya gisimba kiragenda, ariko ntibyatinda kiza gushobora kwigana Baba. Umukobwa ati: "Baruka rutare, Baba yinjire." Urutare rurakinguka, abona igipyisi kiraje, ati: "Ye data we, sogokuru ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede, turakakudegeda mu nda. Sogokuru ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza, yego mukaka wanjye." Wa mukobwa afata ku ngo akaranga utuyuzi, ati: "Rero sogokuru, urutaruka rujya hanze ni urwawe, urutaruka rujya mu mbere ni urwanjye, urutaruka rujya mu rutara ni urwa musaza wanjye." Warupyisi iti: "Ndabyemeye." Nuko akaranga za nzuzi, uruyuzi rumwe rurataruka rujya hanze. Nyancya ati: "Ngurwo urwawe ruragiye." Cya gipyisi cyiruka kijya hanze. Wa mukobwa ati: "Fatana rutare." Urutare rurafatana, umukobwa aguma aho, cya gipyisi kiragenda. Musaza we aza kuza nimugoroba, yongera guhamagara mushiki we uko asanzwe abigenza. Undi araceceka, agira ubwoba, agira ngo ni cya gipyisi kije. Musaza we arongera arahamagara, mushiki we aza kumva ko ari we. Abwira urutare ati: "Baruka rutare, Baba yinjire." Urutare rurabaruka, Baba arinjira, asanga Nyancya yagize ubwoba, ati: "Ni bite?" Undi ati: "Ndeka, aha haje ikinyamaswa kimpamagara nk'uko usanzwe umpamagara, maze ntibaruka rutare baba yinjire. Urutare rurakinguka, mbona hinjiye igisimba. Ndakibwira nti: 'Sogokuru, ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede, ngo turakakudegeda mu nda, ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza.' Ngo: 'Yego mukaka wanjye.' Ndakibwira nturujya hanze n'urwawe, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye, urujya mu mbere ni urwanjye.' Noneho uruyuzi rugiye hanze, ndakibwira nti: 'Fata.' Cyirukiye hanze, mbwira urutare rurafatana, kimbwira ko nikigaruka kizandya." Musaza we yirirwa aho, yiriranwa icumu n'umuhoro, agira ngo nikigaruka akice, ariko cyari cyabumvirije, kimenya ko ahari. Agitegereza iminsi 3, nticyaza. Inzara ibishe, ahinduka mushiki we, atumenya ari ubwoba bwari bwakwishe. Nuko ajya guhiga utunyamaswa. Igihe atarahiguka, cya gisimba kiragaruka, kirongera kigana baba. Umukobwa agira ngo ni musaza we, abwira urutare ngo rukinguke. Agiye kubona, abona hinjiye kandi cya kinyamaswa. Ati: "Ntabwo, ibyanjye birarangiye." Akibwiye ngo gikarangire utuyuzi, kiti: "Ntabwo nshaka." Gihera ko kiramurya. Musaza we aza kuza, asanga cya gipyisi cyariye mushiki we. Ahamagaye abura umwitaba, abwira urutare rurakinguka, arinjira, acana mu ziko. Arabutswe mu rusenge rw'urutare ukuguru kwa mushiki we, akeka ko yahagiye kubera ubwoba, ariko akumva amaraso amutonyangira. Arashishoza, asanga ukuguru ari ukwa mushiki we cya gipyisi cyashigaje. Nuko arara aho, aryama ataryamye. Bucya ajya guhorera mushiki we. Amaherezo avumbura cya gipyisi, agiye kucyica, kiti: "Banza uce aka gatoki ukuremo nyogosenge nariye, ca n'aka ngaka k'iburyo ukuremo so wanyu nariye, tema n'iki gikumwe ukuremo mushiki wawe." Baba abigenza atyo, agikuramo bene wabo, agitera icumu aracyica, anyaga ibyo kwa cya gipyisi byose. Nuko araboneza, aritahira, ibyishimo ari byose. Si jye wahera, hahera wa rupyisi.